Twongeye kubasuhuza kandi tubahaye ikaze, nshuti bakunzi bamenya n'ibi info. Twagarutse muri za gahunda dusanzwe tumenyereye cyangwa se dusanganywe z'itangazo. Tugiye kuba twakugezaho rero itangazo rya RDB rihagarika Inzozi Lotto. Inzozi Lotto rero ni iki? Inzozi Lotto ni bwa buryo abantu bakunda gukoresha mu bujyanye na tombora. Reka twihute rero tukugezeho rino tangazo rya RDB rihagarika itombora ry'Inzozi Lotto. RDB, itangazo: ihagarikwa n'ibikorwa by'Inzozi Lotto. Kigali, tariki ya 2 w'Ukwakira 2025. Urwego rushinzwe iterambere mu Rwanda, RDB, rubinyujije muri Komisiyo ishinzwe Tombora y'Igihugu n'Imikino y'Amahirwe, NRGC, ruramenyesha abantu bose ko irushanwa rwari rwahawe cyangwa se uruhushya rwari rwarahaye Inzozi Lotto cyangwa se Kankrosi Ltd rwo gukoresha tombora y'igihugu rwahagaritswe kubera kutubahiriza inshingano zikubiye mu masezerano hamwe n'itegeko n'amabwiriza agenga imikino y'amahirwe. Guhera ubu ngubu rero, Inzozi Lotto ntiyemerewe gukoresha tombora y'igihugu mu Rwanda. Abatsinze tombora bafite ibimenyetso bigaragaza ko batarishyurwa baramenyeshwa ko Inzozi Lotto igifite inshingano zo kubishyura. Kwishyurwa bizakurikirwa hafi na RDB cyangwa se NRGC kugira ngo hizerwe ko byakozwe neza. RDB kandi iributsa cyangwa se RDB iri mu nzira yo gushaka umufatanyabikorwa mushya cyangwa se abafatanyabikorwa bashya muri tombora y'igihugu binyuze mu ipiganwa. Ni igikorwa rero kizashingira ku mahame yo gukora mu mucyo, kubahiriza inshingano no kurengera inyungu rusange. RDB iributsa ibigo byose bikora ibijyanye n'imikino y'amahirwe ko bigomba kubahiriza mu buryo bwuzuye amategeko n'amabwiriza abigenga. Bitangajwe na Komisiyo ishinzwe Tombora y'Igihugu n'Imikino y'Amahirwe, NRGC, Urwego rushinzwe iterambere mu Rwanda, RDB, ku bibazo n'ibisobanuro hamagara bakoresha imeyili ya nrgc@rdb.rw. Ubwo rero yari itangazo ry'urwego rw'igihugu rwa RDB. Inshuti bakunzi bamenya n'ibi info, tubashimira uburyo mudukurikira umunsi ku munsi. Reba neza niba utarakanze subscribe, ubanza uyikande kugira ngo uzajye ubana natwe mu makuru agezweho kandi yihuse. Nshuti bakunzi bamenya n'ibi info rero, dukomeje kubifuriza ishya n'ihirwe, dukomeza kubabwira ngo ni mukomeze mudukurikire, mutwandikire muri comment, mutubwire uburyo ibihe bifashe. Iyi yari Menya n'ibi info, naho ubutaha mu makuru agezweho. Ciao ciao.